murakaza neza kuri uyu muyoboro wacu witwa Teacher Jonas. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe igice cya kabiri, amabanga yo kubyaza ubuhanga amafaranga menshi. Muri iki gice cya mbere twabonye uko ushobora gutangira gukoresha amafaranga witwaje impano yawe cyangwa ubuhanga. Ariko se wigeze wibaza uburyo hari abantu babasha gukorera amafaranga menshi cyane ku buhanga bwabo mu gihe abandi bo ntibabigeraho? Ese wigeze wibaza uburyo abantu benshi bakorera amafaranga bakoresheje ubuhanga bwabo abandi ntibabigereho? Uyu munsi turacukumbura amabanga akomeye, ingero nyazo ndetse na intambwe za advanced zagufasha kuzamura impano yawe mu rwego rwo hejuru. Ntucikwe kandi subscribe kugira ngo ukomeze kubona ibice bikurikira. Ngiye kubaha ingero nyazo. Tugiye kurebera hamwe iyi nkuru, ndagira ngo witege amatwi uyumve neza. Fata agakayi wicare wige kuko twageze muri business. Niba uri umuntu ushaka gutera imbere, umuntu ushaka kuba umuhanga mu bintu runaka, iyi nkuru ni iyawe. Hari umukobwa watangiye gukora graphics akoresheje mudasobwa. Ubwo ni graphic designer, bino byo gukora printing, graphic designer, bino byo gukora impapuro, bino byo kuba nyine print nyine byo gusohora impapuro no kwandika ku myenda, graphic design. Akoresheje mudasobwa iciriritse, nta capital, ubwo nta hantu yari afite hadanje ho gukorera, nta capital afite, yashyizeho ibikorwa bye kuri internet. Yashyize ibikorwa bye kuri internet abikoresha kuri Canva. Canva ni application, ya edit, ubwo abantu beditinga barabizi. Akabishyira ku rubuga rwa Fiverr. Nyine ubwo yamaraga kubikorera muri Canva, yamaraga kubikorera mu rubuga rwa Canva, yarangiza akabishyira ku rubuga rwa Fiverr. Fiverr ni urubuga rukoresha nyine abacuruzi bose barukoresha Fiverr. Nyuma y'amezi 6 yari amaze kubona abakiriya mpuzamahanga bamwishyuraga ibihumbi by'amadolari. Reka iyi nkuru nyigusobanure neza niba utigeze yumva. Ngo hari umukobwa watangiye akora icyo bita graphics, ubwo ni graphic designer, akoresheje mudasobwa iciriritse, nta capital yari afite, nta kapitali. Yashyize ibikorwa bye kuri internet abikoresheje Canva, akabishyira. Canva ni urubuga abakora ibintu bijyanye na YouTube editing barabizi. Canva ni application, ugiye kwidownloadinga wandika Canva .com, ubwo bahita baguha Canva. Ikora ibintu by'ama video, ikora amafoto, ikora ibintu byinshi. Akabishyira ku rubuga rwa Fiverr. Fiverr nayo babwiye urubuga abacuruzi bacururizaho ukabona udufaranga. Nyuma y'amezi 6 yari amaze kubona abakiriya mpuzamahanga bamwishyuraga ibihumbi by'amadolari. Reka turebe indi nkuru ya kabiri. Ubwo umuhanga yabyumvishije iyi nkuru, ikintu irimo kutubwira
nk'abantu nyine bakeneye iterambere cyangwa se bakeneye kuba bazamuka muri industry cyangwa bakeneye abakiriya benshi mu bucuruzi, barimo baratwigisha uburyo wakoresha urubuga ufite urubuga nka YouTube, urubuga nka Fiverr, so urubuga n'izindi mbuga nka TikTok zikagufasha nyine kuba wamenyekanisha ibicuruzwa byawe mu bantu bo hanze. So murabizi ko iyo ushyize kuri Facebook marketplace ko nyine ubona umukiriya. So murabizi ko iyo ushyize kuri marketplace ubona umukiriya. So hano badushishikariza kuba wakoresha urubuga nka Fiverr, urubuga nka Facebook n'izindi mbuga nyinshi cyane wagenda ukoresha ukabona amafaranga. So inkuru ya kabiri iragira iti hari umusore usanzwe afite impano yo kuvuga neza, yakoresheje iryo jwi gukora voice over kuri YouTube no mu kwamamaza. Ubu atanga amasomo, akora audio books kandi abasha kubaho neza kuko ubuhanga bwe bwabaye igisubizo cy'abantu benshi. So iyi nkuru nayo igiye kutujyana mu bintu byinshi bitandukanye. Iyi nkuru iravuga nyine ku musore wari ufite ijwi ryiza yarikoreshaga kuri YouTube atanga inama so nk'uko natwe dukora kuri YouTube, dutanga amasomo, dutanga ubumenyi, dutanga buri kimwe. Ubwo rero hano bakaba bari kudushishikariza ngo niba ufite ijwi ryawe ryiza, ukaba ufite ubumenyi, ukaba ufite ubuhanga mu kintu runaka, yanjye ndagushishikariza kuba wakoresha icyo kintu, ubumenyi, icyo kintu ndagushishikariza nyine kuba wafata ijwi ryawe ukarikoresha kuri YouTube cyangwa se ukarikoresha yabyajije umusaruro. Ijwi rye basigaye arikoresha mu kwamamaza, mu gukora audio mark n'ibindi. Uyu musore bivuze ko yamenye ubuhanga, afata ijwi rye, afata impano ye, ayijyana kuri YouTube, ayijyana ahantu hose, akora video books, audio books. Ubwo ni audio z'indirimbo zisanzwe. Urumva ubuhanga bwe abubyaza umusoro. Ese wowe ubuhanga bwawe ububyaza iki? So tekereza neza, fata ubuhanga bwawe ubukoreshe. So izi nkuru zombi zirerekana ubuhanga bwa nagiye mbasobanura, ariko na hano bagiye kubidusobanura. Izi nkuru zombi zirerekana ubuhanga bwawe butari impano gusa, ahubwo ari amafaranga. Ubuhanga bwawe ntabwo ari impano gusa, ahubwo ni amafaranga. Niba ufashe icyemezo cyo kubibyaza umusaruro, aya mafaranga, niba ufashe icyemezo cyo kubyaza umusaruro ubumenyi bwawe, so ndabizi ko nyine bizageraho ukabibyaza amafaranga ukayabona. So nufata impano yawe, murabizi bita ba Rocky, ba Bruce Melody, ba Chris Easy, babyaza impano umusaruro amafaranga. So dukomeze. Ariko niba ugeze hano ukaba utarakanda subscribe, kanda subscribe, like, comment na share. Nurangiza iki kiganiro kikakugirira akamaro, so ndabizi ko uzakomeza kugenda unyurwa umunsi ku wundi. Reka twikomereze. Pratique step advance. Ubwo bivuga ko tugiye kureba muri pratique. Niba ushaka kugera ku rwego rwo hejuru, dore intambwe za ingenzi. Niba ushaka kugera ku rwego rwo hejuru, dore intambwe z'ingenzi wagira nyine wakora. So reka mbere yuko mubwira intambwe ya mbere, reka banza ukore subscribe. So twagiye intambwe ya mbere, gukora personal branding. Ubwo ni identity yawe,
bikuranga. So shyira izina ryawe ku rubuga, shyira izina ryawe ku buhanga bwawe. Niba uri umwanditsi, shyira izina ryawe ku buhanga bwawe. So niba uri umwanditsi, umuhanzi cyangwa umwigisha, fata izina ryawe nka ikirango. Niga aha witonde neza, niho benshi bahurira n'ikibazo aha kuri YouTube cyangwa n'ahandi. Ntabwo bakoresha amazina yabo nk'uko nkanjye mba narakoresheje Teacher Jonas. Ubwo nashyizeho Teacher Jonas, Mutabazi Jonas, ubwo nakuyemo Mutabazi nshyiramo Teacher Jonas. Ubwo urumva izina ryanjye ni brand yanjye, mpita nshyiraho AI nka ubwo A iza mu mazina yanjye. So A iza mu mazina yanjye, na R ikaza mu mazina yanjye. Ubwo bivuge ngo Mutabazi Jonas, ubwo R iza mu mazina yanjye, ubwo ni L. So brand yanjye nyine. Iki tukivuyeho, fata izina ryawe umere nka Bruce Melody, nk'uko afite brand tumuzi kuri Bruce Melody, niyo brand ye kandi nayo acururizaho Bruce Melody. Icya kabiri, kubaka profile online. Kora urubuga rwawe rworoheje cyangwa ukoreshe LinkedIn, Behance cyangwa Dribbble. Abakiriya bagushaka bifuza kubona ibyo ushoboye byashyizwe ahagaragara. Hano turagaruka kuri kabiri, iravuga iti kora urubuga rwawe nka LinkedIn. LinkedIn ni y'abacuruzi, so ugende wandike www.linkedin.com. ubwo linkedin.com urahite ubona urubuga rwa LinkedIn. Bivuze ko wakoresha YouTube, Facebook na Instagram kugira ngo ujye ushyiraho YouTube, washyira kuri community tab cyangwa ugashyira muri video. Facebook washyira kuri marketplace, ni urubuga. So no kuri TikTok naho wakora video ntoya, short video ukayikora. Ubwo burumvikana hano no gukora profile y'urubuga ukacururiza. Nk'uko murabizi Amazon icururiza kuri Facebook n'izindi mbuga nyinshi zikora kuri Facebook. Gatatu, kugera ku bakiriya mpuzamahanga. Ubwo tugiye kureba imbuga zakugeza ku bakiriya mpuzamahanga. So koresha urubuga nka Fiverr, Upwork na Freelancer. Tangira uhereye ku bikorwa byoroheje. Koresha urubuga nka Fiverr warusanga kuri Play Store. Upwork app na waka nyine wandika Upwork, na Freelancer wandika app isanzwe, na waka ukabifatanya. Ubwo ni Upwork, na Freelancer. Tangira uhereye ku bicuruzwa byoroheje nyine. Ubwo urumva niba nibyo mpora mbabwira ngo tangira uhereye ku gicuruzwa cyoroheje, uzagenda uzamuka. Uhereye wemeza abakiriya ba mbere. Tangira wemeza abakiriya ba mbere, hanyuma bizagufungurira andi mahirwe manini. Koresha buri gicuruzwa kiri butugaringe, umukiriya akaza kukigura. Ubwo ni wemeza umukiriya wa mbere ukamuha igicuruzwa ashaka, service. Birumvikana ko bizakugeza ku bakiriya benshi.
azagenda akubwira uriya bikarangira akugejeje ku bakiriya benshi. Kwigisha ubuhanga bwawe, aho ntabwo turibuze kubivuga cyane, ni bya nagiye mbasobanurira impano yawe. So ntukomeze kwigira wenyine, shyiraho tutorials kuri YouTube, ubone amavideo yigisha, kora online classes, ubone amavideo kuri abari abigisha Icyongereza, ari abigisha Igifaransa kuri YouTube, ubone online classes cyangwa ebook, kujya wigisha abantu ibitabo, usomera abandi ibitabo, ucuruza ibitabo online n'ibindi. Nyine ni ebook. Uko wigisha abandi niko abantu bakwiyumvamo kandi bakakugirira icyizere. Twagiye 5, ari nayo ya nyuma, tugakomeza. Nababwiye ibintu 5 bigiye kukugira umuhanga unona: kugira discipline no kumenya gutegura igihe. So umva neza, uri umwana, uri umugore, umugabo, nta discipline ufite, nta kumenya gutegura igihe cyawe neza. Why? What's happened? Amafaranga aturuka mu buhanga, ntazaza mu munsi umwe, bisaba consistency. Amafaranga aturuka mu buhanga ntago azaza mu munsi umwe, bisaba guhozaho, gukora igihe kinini, gukora buri munsi no kugenda uzamura urwego rwawe. Abahanga hano turi kumwe muri kumva neza izi ngingo ndi kuvuga. Rega iyi video nitarangira ibigishije, ngiye ndamenya ko ntazi kwigisha. So monetization struggles scaling, ni uburyo uzaba successful, intego zo kubikora, kubigeraho, kubitangira. Passive income, n'amafaranga yinjira. Kora ebook cyangwa courses, ubona passive income, amafaranga ava hanze. Kora tablets za abantu bashobora kugura. Ibyo byose bizagufasha, ibyo byose bizaguha amafaranga na igihe utari online. Ibyo byose bizaguha amafaranga n'igihe utari online. Urabizi ko abantu bari kuri YouTube babona amafaranga baba bakoze, baba batakoze, kubera ko amavideo bakora abahereza amafaranga baba bakoze icyo batakoze. So twagiye membership community. Ubwo abantu muzi membership ni uburyo umuntu nyine agira agashimwa guha. Ni nka membership abantu bakoresha YouTube, murabizi. Hariho membership, hariho super chat na super sticker. So abantu murabizi. Shyira itsinda ry'abantu bishyura buri kwezi kugira ngo bahabwe inyigisho cyangwa ubundi bufasha. Ubwo membership, membership ni uburyo bwo kwigisha nyine abantu mu kagurupe WhatsApp. Iyo bakwishimiye wenda baguha amafaranga runaka. So birumvikana. Multiple income streams. Ubwo birumvikana, ntukishingikirize ku kintu kimwe gusa, ukoreshe ubuhanga bwawe mu bikorwa byinshi bitandukanye kugira ngo ubone amafaranga ava mu nzira nyinshi. Ubwo birumvikana, umuntu ukora business imwe not business imwe. No, kora business nyinshi kugira ngo ubone amafaranga ahagije. So ibi byose bizatuma impano yawe iba umushinga ukomeye aho kuba ikintu gito gusa. Tugiye kurangiza video, tugeze kuri call to action. Tugiye noneho gukora. None
noneho urabizi ubuhanga bwawe si impano gusa, ubuhanga bwawe ni amafaranga, ubuhanga bwawe ni ikarita yo kugera ku nzozi zawe. Fata icyemezo ubu, uyu munsi tangira kubaka personal brand yawe, kora profile. Personal brand yawe murabyumva nyine, tangira izina ryawe ni brand yawe nkuko Bruce Melody ari brand ye. Profile YouTube Teacher Jonas ni profile yanjye. Shaka abakiriya mpuzamahanga kandi uzamura impano yawe ku rwego rwo hejuru. Inshuti zanjye ntukibagirwe gukanda subscribe, ushyireho notification bell. Ubwo ni urakanda uramara gukora subscribe, niba ikiganiro cyagushimishije sharing abandi, noneho ukande kuri unzogera kugira ngo ujye ubona ibiganiro twa uploading hano umunsi kundi. Mwibutsa ko iyi ni part 2, ejo tuzakomeza igice cya kabiri, tuzakomeza igice cya gatatu twiyungura ubumenyi n'ubuhanga. Shaka abakiriya mpuzamahanga kandi uzamure impano yawe ku rwego rwo hejuru. Ejo tuzaba turi muri party mu gice cya gatatu, uko wubaka brand empire uhereye ku buhanga bwawe. Tuzababwira uko wubaka brand empire uhereye ku buhanga bwawe. Part 2 ya kino kiganiro yitwaga amabanga yo kubyaza ubuhanga amafaranga menshi, for advanced grading, for advanced grading. Murakoze. Amazina yanjye nitwa Mutabazi Jonas. Ndagira ngo niba ikiganiro hano kigufashije cyangwa kigukoze, niba hari izindi nama cyangwa inyunganizi ukuye muri kino kiganiro, niba ufite ubundi buryo wadusapotingamo, kanda like, kanda subscribe, ugende usharinge bagenzi bawe mu magurupu bamo, mu nshuti zawe kugira nabo bagerwaho buno buhanga tuba twabateguriye. Inshuti yanjye ndabakunda cyane, mujye mugaruka kureba ibiganiro dukora kandi mujye mudushishikariza kutubwira n'ibindi bintu twazajya tubakoreraho. Ese dukomeze dukore igice cya gatatu cy'uburyo wakubaka brand empire, uko wakubaka brand empire uhereye ku buhanga bwawe, uko wakubaka business empire uhereye ku buhanga bwawe. Ndabakunda cyane. Amazina yanjye Mutabazi Jonas. Imana ikomeze kubarinda, kandi subscribe, share, ujye kureba n'ibindi biganiro twagiye dukora umunsi ku wundi. Imana ikomeze kugenda ibandindira. Ciao ciao.